nonaha aya ni amakuru rwose amaze kutugeraho kano kanya muri iki gitondo. Navuga ngo rwose n'amakuru atari meza, usibye ko rwose nubwo yaba atari meza, ku rundi ruhande navuga ko aba ari byiza, kubera ko rwose biramutse bibaye ugasanga hari byangiritse byinshi birimo n'ubuzima bw'abantu, byaba ari ikibazo gikomeye. Ku kibuga cy'indege Kanombe, mwese murahazi indege ya Rwanda ya ijegura, ni ikibazo gikomeye cyane. Ndagira ngo kano kanya nk'ibisanzwe rwose kugira ngo twirukangire muri izi update news anga kuna TV show, ndagira ngo ukore subscribe ubundi tujye duhora tubana gatanu ku kandi mu makuru meza bigana tugenda kugeza gatanu ku kandi. Birumvikana ino YouTube niyo yonyine ushobora gusanga amakuru kandi yizewe. Birumvikana rero rwose namaze gukora aho ngakomenye tukumutuku, umaze kuba umwe mu bantu bagaciro anga kuna TV show. Iyi rero ni indege ya Rwanda, yangira ngo tuganireho kano kanya dukurikije n'amakuru kuru amaze kutugeraho agakanya ari gutitiza ibinyamakuru bigiye bitandukanye. Nibisanzwe we mushyashya banza ukore subscribe, niba na rwose usanze ukurikirana ibiganiro byacu ko bitarakora subscribe, none ndagusaba ngo uyikore agakanya kugira ngo umunsi ku munsi ibiganiro amakuru meza tukende tukugezeho gatanu ku kandi ujye ubasha kuyabonera ku gihe kimwe nk'abandi. Nona rero iyi ni indege ya Rwanda ya ihagurutse ku kibuga Kanombe mu masaha ya saa 12, wenda iragira igiye na none izindi saa 12 z'ikindi gihe ihaguruka. Ubwo birumvikana amara umunsi wose mu kirere mu kugaruka, na none iragarutse ihagurutse saa 12 rugero zo mu gitondo, iragira wenda ngo mu Rwanda na none izindi saa 12 za mu gitondo. Indege rero mu kumanuka haje kuba ikibazo gikomeye. Murabizi mwese mu ndege harakuma kaba mu bita black box, igaisha amakuru y'ibyabere mu ndege kabe nubwo yaba yapfuye yose yahiye igashanyagurika. Akakuma ivuga koko katajya gahura n'ikibazo na kimwe, birumvikana bakita black box. Nakuma kabika amakuru yose yo mu ndege, icyateye impanuka, ibiki kibuga cy'indege rero Kanombe hari ibintu bigiye bitandukanye ku buryo impanuka kugira ngo ibe yangize abantu nubwo rwose navuga ko nago byoroshye kubera ko intambara irarwanwa. Ku kibuga cy'indege Kanombe birumvikana abantu bose bashinzwe kuba batanga ubutabazi babari hafi. Mbibutsa ko ku kibuga cy'indege Kanombe hahirirwa parite ambulance eshatu zose, birumvikana imodoka zitanga ubutabazi, hahora abasirikare ndetse n'abapolisi bahora batanga ubufasha mu gihe biri ngombwa, mu gihe hari umuntu waba ugiye gucika igihugu cyangwa se yaba agiye no kwinjira mu gihugu mu buryo ubutemewe bamufiteho amakuru. Bibutsa ko utarenga ku kibuga cy'indege kuko haba hari ibyuma ubwabyo biskaninga bikareba neza niba nta kibazo ufitanye n'igihugu cyawe cyangwa se igihugu uvuyemo. Indege ya Rwanda biri kuvugwa ko muri iki gitondo cy'uyu munsi n'ubundi iyi ndege ubwo yamanukaga saa 12 yamanutse yari mu kirere, batangira gutaka bohereza ku kibuga cy'indege ara Kanombe bavuga ati indege ifite ikibazo runaka byagenze gucya. Bakababwira ati mwihangane mukomeze murebe. Abo n'abapilote babwirwaga birumvikana bakomeje kugenda batanga report bavuga ati ibintu nagomeze neza ahanga mu ndege. Ubwo rero n'ubundi indege yakomeje kugenda itanga ibimenyetso ko amapine y'imbere afite ikibazo, nibwo n'ubundi yageze anga ku kibuga cy'indege Kanombe. Ikimara kuhagera icyabaye navuga ko ni nk'ikintu kibi, ariko nanone ku rundi ruhande ni cyiza kuko iyi ndege yamanutse bayereza itegeko rero umumanuke ikiba kibe, kuko n'ubundi ho kugira ngo ikomeze igume mu kirere yangize ibintu byinshi ikiza yamanuka. Bakomeje rero gutanga itegeko bagira uti mwebwe muduha umwanya ubwo nyine ikiza kuba kiraba abapilote babyize neza icyo bakoze bamanuye indege. Muri iki gitondo bamaze kumanura indege ya Rwanda yamanutse, birumvikana amapine nk'uko nabikubwiye yari afite ikibazo, iramanuka igera ku butaka itangira kugenda, ariko nyine ifitemo akantu ko kujubangana cyangwa se kugenda idibadiba. Nubwo rero n'umundi igeze imbere ikintu yakoze yagonze indi ndege yari iri imbere, ariko yari imaze kugabanya umuvuduko, gusa haje guturukamo inkongi gusa kuri indege yari paritseyo
navuga ko ariyo yangiritse cyane, nyamara iyaritwaye yo nta kibazo. Gusa ikiza gyari cyashimishije n'abantu benshi muri iki gitondo nuko mu bantu bose bari mu ndege habe abagenzi cyangwa se ababa yitwaye nubwo yagonze imbere, gusa murabizi ko yari ihagaze ndetse iri kugendera ku butaka, mugihe n'ubundi ni nayo yari iparitse, ariko iyi ya Rwanda yari nini cyane kuyirusha, yasanye nk'isa nk'igiye kwica hejuru yangiza mu gihande cyo hejuru. Gusa nakubwira ko iyi ndege ikimara kuba yaparika ku butaka, ubutabazi bw'ibanze burahagaragaye, abantu baratabarwa bavanwa muri iyi ndege vuba vuba, bazi ko iri buke nubwo bitigeze biba, kuko hari akizimyamoto yo rwose ibiri tayari kandi ifite ubudahangarwa nk'uko mukomeza kugenda mubibona serivisi yo mu ndege yo ibitandukanye nk'iyandi hano. Ubutabazi buratangwa, indege ari kuvuga ko itwaye abagenzi batari hasi ijana na mirongo itanu, barangije barabasuramo abakomeretseho gatoya bajyanwa kwa muganga. Gusa amasengesho yo ni menshi ku bantu bagira uti rwose ati iyi ndege ni parika amahoro, ni ibintu byoroshye cyangwa se bitoroshye kuba wabona rwose ugeze ku butaka amahoro, wumva ko indege urimo ifite ijye gutera impanuka cyangwa se ijye kubateza impanuka. Niba byoroshye kubikubwira ibi nuko rwose navuga ko amakuru nk'aya aba ari amakuru aba yihutirwa cyane, cyo tugira ngo turebere hamwe, kuko ubutabazi bwo nk'uko nakomeje kugenda mbikubwira kuri iki kibuga cya Rwanda ntabwo ari ibintu rwose ushobora gutinda, kuko babwihuse cyane, buza bwihuse cyane, kandi nakubwira ko kuba batanga ubutabazi byo imwe mu bintu rwose bemeze neza ko bakavuga ati impanuka, usibye ko nanubwo ni ibintu bibi ntabwo byakundaga kubaho, birashoboka ko indege nizagiye zizimira murabizi, gusa mu Rwanda ho ntabwo byari bisanzwe bimenyerewe, gusa nyine mu kibuga cy'indege aba ari nko mu muhanda, ari nk'uko n'ubundi modoka igenda igakora impanuka cyangwa se izindi nazo, cyase n'imodoka nayo ikaba yaba iri kugenda igakora impanuka. Ni muri ubwo buryo niyo mpamvu nta kibazo kiba kirimo ku bantu bakora muri iki kibuga cy'indege Rwanda ya nakundi. Gusa kubikubwira ibi nuko nyine mba mbona rwose biri ngombwa kandi nta kibazo byateza, na makuru tuba tugejejweho agakanya ngira ngo nubundi tuba twumvire hamwe cyangwa turebe ibyari byo. Iyi ni indege ya Rwanda nkuko mbikubwiye igize ikibazo gikomeye cyane ku kibuga cy'indege Kanombe. Impanuka ikomeye nubwo itagize rwose umuntu yangiritsa, ni n'iby'amahirwe nibyo twashimira, nyuma tuvuga ati Mana shimwa, ariko navuga ko rwose nibi nabitoroshye habe na gato. Ndagira ngo kano kanya rero ukore subscribe wemeye kubana natwe muri za update news, ngira ngo rwose nubuta kugira ngo tujye tubana gatanu, kandi waramaze gushyira itafari ryawe anga kuna Show TV Show, nitubicana yano bandi kugeza amakuru meza kandi yizewe, n'iby'agaciro cyane rero kuba tugufite wamaze gushyira itafari ryawe nonaha angaha kuna Show TV Show. Ciao ciao.